Nikaze cyane muri kumwe nanjye Natasha Kiza niba ari bwa mbere ugeze kuri channel mbagezaho ibiganiro byuba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke wibuke ube mu bantu bagize uyu muryango biranshimisha cyane uyu munsi rero ntabatindiye ndashaka kugira ngo mbahereze ibimenyetso wowe musore ibimenyetso cyangwa se imyirondoro simusiga ikwereka yuko umukobwa yakwishimiye ashaka kugira ngo mukundane nawe hari ibintu byinshi akora ku mubiri we ndetse hari ibintu byinshi avuga cyangwa se akwereka mu by'ukuri adashaka kugira ngo abyerure yuko yagukunze ahubwo ashaka kugira ngo umenye ibyo bintu nk'uko ngiye kubikubwira so ndi umukobwa nzi ibyo ndimo ndababwira kuko nanjye nshobora kuba narabiciyemo ibyo bintu so ikintu cya mbere umukobwa akora ahangaha ni ikihe arakwitegereza cyane ukabona arasetse sibyo ushaka kuba munaziranye muri inshuti zisanzwe ariko kuri ubu ngubu uburyo utangiye kubona akwegera cyangwa se uburyo utangiye kubona buri kintu cyose uvuze munyatangiye guseka ni ikimenyetso mu by'ukuri kikwereka yuko yakwishimiye yes icyo ni ikintu cya mbere ikindi ahangaha uzasanga umukobwa akwitegereza ubundi akareba iruhande mu by'ukuri asa nkaho arimo aragushotora so iki ni ikintu akora kenshi kuko ashaka kugira ngo ubibone yuko yakwishimiye ariko akoresheje kimwe mu ngingo z'umubiri we ariyo amaso ye sibyo so amaso akureba agahita areba iruhande akongera akakureba yes icyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri yakwishimiye ikindi ahangaha uzasanga umukobwa yitegereza cyane iminwa yawe igihe urimo uramuvugisha cyangwa se urimo uraganiriza abandi bantu iki ni ikintu abakobwa bakora cyane kenshi gashoboka ugasanga aho kugira ngo yitegereze ibindi byose azaba yitegereza iminwa yawe amenyo yawe you know so iki kintu nukibona yuko amaso ntago ari direct mu maso yawe yes iki ni ikimenyetso cyiza kikwereka yuko mu by'ukuri arimo arakwishimira uzasanga uyu mukobwa niba hari ikintu gito ushobora kuba wahinduye ku mubiri wawe cyangwa se wambaye ikintu gishyashya muri makeya niba kibonye uyu mukobwa niyo opportunity azaba abonye yuko yagutera compliment mu by'ukuri ikunezeza ntafite amagambo menshi yo kukubwira muri kano kanya kuko azi yuko mutari abakunzi ariko niba abonye hari akantu k'impinduka gatoya cyane kabaye kuri wowe ishati se wambaye wiyogoshesheje se you know hari ikintu cyahindutse muri make ya kuri wowe yes azabuhereza umutoma cyangwa se akubwire ijambo mu by'ukuri ubona yuko rigushimishije cyane kandi itumye ugubwa neza icyo rero nacyo ni ikindi kimenyetso kikuhamiriza yuko arimo aragukunda ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa atangiye kuguhuza n'inshuti ze cyangwa se abavandimwe be bari proche cyane iki rero agikorera iki nuko ashaka kugira ngo arebe yuko mu by'ukuri baraza kukwishimira kugira ngo nawe ubwe ibyo yabonye mu by'ukuri arebe niba bishimwe n'abandi yes niba ubona yuko atangiye kuguhuza n'inshuti cyangwa se akubwira abantu akunda cyane nko mu muryango we ukabona agenda bagarukaho cyane umunsi ku wundi kuko ashaka kugira ngo bamenye yes icyo ni ikimenyetso cyiza kikwereka yuko yakwishimiye nubwo adashaka kugira ngo abikubwire ikindi ahangaha niba uyu muntu wari umuzi mu buzima busanzwe you know kano kanya urabona yuko yatangiye guhindura imyambarire ye cyangwa se uburyo asa akenshi iyo asa nkaho ari kukwegera cyangwa se mufitanye gahunda uzasanga atangiye kwiyitaho cyane mu rwego ruri hejuru cyane imyambaro atangira ahindure style you know agerageze yambare nka makeup iri pika cyane kugira ngo ubibone nka rouge à lèvres ubone yuko mu by'ukuri yayisizeho kugira ngo ubyitegereze neza cyangwa se labelo ibyo byose abikora kugira ngo mu by'ukuri ashakishe amahirwe ashobora kubona ayo ari yo yose yatuma uvumbura yuko agufitiye amarangamutima yes so imyambarire ye cyangwa se uburyo ari kwitunganya muri iyi minsi icyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko arimo arakwishimira cyane ikindi ahangaha uzasanga atangiye kukubaza amakuru y'iwanyu cyane urugero niba waramubwiye uti mfite umukuzine cyangwa se umukuze wanjye w'inshuti yanjye cyane nkundana na mama wanjye cyane papa wanjye ni inshuti yanjye uzasanga atangiye kukubaza amakuru y'abo bantu kenshi gashoboka uzasanga akubaza amakuru ati
ese kanaka meze gute ese mu rugo barakomeye yes ni ubona yuko atangiye kwita ku bantu bo mu muryango wawe akenshi atari yanabamenye nubwo bavuga gusa icyo ni kiguhamiriza yuko fire imeze nabi mu mutima we urukundo rumumereye nabi cyane kuko you know niba atangiye kubaza amakuru y'abantu hirya no hino yes ni kimenyetso udakwiye kwirengagiza mu by'ukuri ikindi ahanga uzasanga uyu mukobwa atangiye kwica ku bantu bose ashobora kuba aziranye nabo surtout abahungu yarasanzwe afite mu buzima bwe ubone yuko atangiye kuba gendera kure cyane kuko ashaka umwanya personnel muri kumwe nawe so iki rero nacyo ni kimenyetso simusiga niba ubona yuko yarafite abajama benshi baganira ariko kuri ubu ngubu urabona yuko yabishyize iruhande ahubwo ari gufocusinga cyane kuri wowe arashaka kugira ngo spendinge umwanya uhagije cyane hamwe nawe kugira ngo agende akumenya umunsi ku wundi yes nubwo atari yabikubyira menya ibi bimenyetso mu by'ukuri nibiguhamiriza by'ukuri yuko arimo aragukunda ijana ku ijana aha kandi uzasanga uyu mukobwa niba hari ikintu burya abakobwa dukunda guhisha cyane ni amabanga ni ibintu ushobora kuba twaraciyemo ni ibintu ushobora kuba wifiteho ariko udashaka kugira ngo ubisangize n'abandi kuri ubu ngubu uzasanga yatangiye kukunosheraho dukeya dukeya kuko ushobora kuba mumaranye igihe kirekire muri abacuti basanzwe ariko yatangiye kwifungura yatangiye kubwira amabanga mu by'ukuri naho ukibaza uti yes uyu muntu mu by'ukuri ubanza anyizeye kuba ambyiye iki kintu nuko hari ikintu mu by'ukuri ashobora kuba arimo arambonamo ahari yuko ndi umuntu ugira amabanga cyangwa se akaba harimo akandi kantu aha ngaha kandi uzasanga umukobwa atangiye gushakisha hirya no hino akwereka ko hari ibintu mushobora kuba muhuriyeho kandi mwembi mukunda yes ubwo rero niba murimo muraganira cyangwa se you know mukorana mwigana agatangira kukwereka ibintu byinshi mushobora kuba mukuriyeho bimenye kano kanya yuko nta kindi ashaka kugira ngo umenye nuko ashaka kugira mu by'ukuri umenye yuko yakwishimiye umukobwa uzakwereka yuko oh ukunda imibare nanjye nkunda imibare oh my god ukunda gukora siporo nanjye ndayikunda so nubona yuko atangiye kwishyira mu bintu ibyo ari byo byose yuko mushobora kuba mukuriyeho menya yuko urukundo ahangaha rumeze neza cyane ahangaha kandi uzasanga akubaza utubazo twinshi cyane dutandukanye n'uburyo wari usanzwe muzi ariko ibi bibazo byinshi uzasanga byibanda cyane ku buzima bwawe urugero ahangaha niba ukunda gufotora nk'amafoto akaba abizi yuko ubikunda azaza kubaza ati ese niki cyaguteye kumva yuko mu by'ukuri ukunda gufata amafoto urumva ko ari ikibazo kiri deep kandi kiri personnel niba kubajije icyo kibazo nuko ashaka kugira ngo amenye inzozi zawe cyangwa se impamvu kiri kugutera kuba uri gukora ibyo urimo urakora kano kanya sibyo ntabwo ari wa wundi gusa uzaza kubaza witwa nde utuye hehe ariko azakubaza ibibazo mu by'ukuri biri deep bishaka kugira ngo agusobanukirwe amenye icyo ukunda amenye icyo wanga ikindi ahangaha kizaguhamiriza yuko uyu mukobwa mu by'ukuri ari gufata ibintu abishyira mu yindi ntera ni igihe umuvugishije cyangwa se igihe umwandikiye ntabwo ashobora gufata umwanya munini atagusubije iyo umukobwa afashe umwanya munini adasubije mesaje zawe umunsi ugashira utabonye yuko yagusubije cyangwa se yaguhamagaye mu by'ukuri kurayo amaboko umenye yuko umukobwa ibintu ntabwo bimurimo umukobwa ugukunda nta n'umunsi n'umwe akuburira umwanya ibi ni ibintu ngenda ngarukaho buri munsi nta munsi n'umwe ashobora kumara atamenye uko wiriwe cyangwa se uko waraye you know atamenye uburyo ibintu urimo kano kanya bihagaze gute so iyo umukobwa rero ubona yuko bitamufasheho mu by'ukuri ari wowe ukora wandika buri munsi cyangwa se uhamagara ukabona we ntabikora nk'uko ubikora ntute umwanya wawe anyway ntabwo aribyo turi kuvugaho kano kanya turimo turavuga umukobwa wagukunze we uzasanga mu by'ukuri akubombarda ama message you know akwandikira ubona yuko ashaka kugira ngo ikiganiro cyanyu gikomeze umunsi ku wundi icyo rero ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri akwishimiye uzasanga mu kwandikira akoresha za emoji nyinshi cyane ibi bikwereka yuko mu by'ukuri nubwo atabavuga n'ikintu na kimwe utwo tuntu akoherereza muri makeya
tuguhishurira ibintu byinshi uburyo arimo ariyumvamo ako kanya ashobora kohereza akababaye maybe arababaye kugira ngo bimenye ashobora kohereza udutima twinshi icyo ni ikintu kiguhamiriza yuko umukobwa akwishimiye nubwo bwose ahari tari wabimenye cyangwa se mutari mwabiganiraho ikintu ahangaha cyanyuma uzasanga uyu mukobwa iyo umaze kabiri utamuvugisha cyangwa se uri busy you know uzasanga ahangayitse cyane agushakisha aguhamagara you know waza kumubona cyangwa se mwaza kuvugana akakwereka yuko mu byukuri yarababaye cyangwa se yaragukumbuye kandi akaba yishimye cyane kubona yuko umuhamagaye kandi umuvugishije yes so urukumbuzi ruriyongera cyane kuri we iyo mumaze iminsi mike yamutaganira cyangwa se mutabonana so iyo mubonanye cyangwa se mukaganira mu byukuri ubona yuko afite umucyo mu maso yishimye cyane kuko yongeye kukubona yes nibyo bimenyetso rero narimba afite uyu munsi bikugaragariza yuko mu byukuri umukobwa yifuza yuko utera intambwe umusanga kugira ngo umukunde kubera yuko biragoye cyane umukobwa gutera intambwe agusaba urukundo kuko bumva yuko mu byukuri Sonia sinzi impamvu ibibatera ariko muri wo bumva yuko ari wowe ugomba gutera intambwe mu byukuri ubereka yuko ubishimiye ngibyo rero ibimenyetso byose ndabiberetse nizere yuko hari uwo biraza gufasha kano kanya umukobwa ari we wese wakwishimiye akwereka ibi bimenyetso mbahaye niba wifuza ibindi bimenyetso biruta ibingibi yuko umukobwa yagukunze kuko ni byinshi cyane bakoresha wambwira yego aho hasi muri comment kugira ngo nguhereze izindi liste z'ibimenyetso nk'ibi ngibi yes so imana ibakomeze rero kandi ibarinde aho muri hose turi kumwe bye bye